Imirasire TV, isoko y'ibyishimo. Isi n'ibifitanye isano nayo byose akenshi ni ikinyoma kiyizanira amahoro kurusha ukuri. Ikinyoma nicyo gitanga umutuzo mu bihe byose ndetse kikazanira n'amahoro abantu. Kubera ko ukuri gutuma abantu badatuza kurusha uko batuza bakoresheje ikinyoma, abantu benshi bashaka kwirinda ukuri. Nanjye niko meze, nawe niko umeze, ntaho dutandukaniye twese. Kwiyegamiza ku kuri buri gihe biraryana, reka ariko mbivuga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo ukuri kutuje imbere duhitamo gufunga amaso. Kubera iki? Nashakaga kubasaba mbabwira kwihangana, kubera ko inkuru urukundo nyarukundo iri ku gitinda ukuntu. Ariko ikibazo nta kindi nuko tuyikora turi babiri, rero undi tuyikorana kubera ibindi bibazo byo ku ruhande ntabwo akunda kuba hari. Nukuri bityo mujye mutwihanganira rwose, buri uko ibonetse tuzajya tuyibagezaho. Nukuri murakoze kubinyemerera. Uwo mugabo nari maze kumenya ko yitwa Peterson yarakomeje arambwira ati bwarakeye mu gitondo nisanga nafashe telefone mpamagara Mariette. Mu kunyitaba na kakajwi keza cyane ko umuntu ukangutse numva arantwaye. Mubaza amakuru yo kuramuka mbwira ko amakuru ari meza. Nawe ambaza uko naramutse mubwira ko naramutse neza. Mpita mubaza niba ntamubangamiye ambwira ko nta kibazo. Ahubwo nyiseguraho ambwira ko nijoro yabuze uko ambwira ko yageze mu rugo, kuko amayinite ye mushuti we yarayakoresheje ku buryo yayamaze ayahamagaza iwabo bikarangira ashiriwe. Mariette namubwiye ko nta kibazo gihari kuko ntabwo byari ngombwa cyane. Ambwira ko byari ngombwa kuko igihe umuntu yatanze isezerano agomba kurisohoza mu buryo bwose. Yamaze kumbwira gutyo numva iryo jambo ndarikunze, kubera ko ni bake mu bakobwa wasanga bafite ibyo bitekerezo. Nuko akomeza ambwira ko yari yapanze gushaka uko ampamagara kuko afite akabazo. Ambaze niba nta mutiza ibihumbi 10 by'amadenari agakemure ubundi azayansubize. Mariette yambwiye gutyo mpita mubwira ko nta kibazo, ariko ku ruhande rwanjye mpita numva ko ankoreye cyane kuko ngiye kumwigaragariza nk'umugabo. Nuko mubwira ko atagira ikibazo, akabazo ke ningera ku muhanda ndaza kuyamwoherereza agakemure. Mariette yarishimye cyane numva nanjye biranshimishije ku rwego rurenze. Ambwira ko nkoze cyane, mubwira ko ari nko kwikorera, bituma nanamwibutsa ukuntu ubuzima butugora abantu tutagira ababyeyi, rero tugufashanya ntabwo ari ikibazo gikomeye. Namaze kumubwira gutya ambwira ko bigoye kubona abasore bumva abakobwa nk'uko muteze amatwi. Mpita musubiza ko ukuntu mfata nka mushiki wanjye ariko mfata undi mukobwa wese, kandi ntawe umenya aho bwirageze, nta mpamvu yo kwirengagizanya. Mariette namaze kumubwira gutyo mubwira ko byaba byiza musezeyeho nkabanza kwitegura wenda tukaza kuvugana mu kandi kanya karaza. Yongera kunshimira ambwira ko nkoze cyane, mubwira kurekera kuntakagiza, atangira kuzana ibyo yambwiraga ku munsi washize w'ubwiza bwanjye, mubwira kureka ibyo bintu aho bw'igitondo cyiza. Namaze kumusezeraho muri nge numva ndi mu byishimo byinshi cyane. Nuko mpita mva mu buriri mfite umurava mwinshi. Sinamenye igihe naviriye muri dushe no kwambara byose kuko nabitekerejeho neza. Mfite ibihumbi 10 mu ntoki ngiye koherereza Mariette. Ubwo nahise nsohora moto hanze ubundi ndayishyushye. Mfata ibyo nkeneye byose mbishyira mu gikapu ubundi mfunga inzu. Moto nyihata imigeri kugeza ngeze kuri kaburimbo. Umusore ucuruza amayinite wa mbere nabonye mpita musaba kunyoherereza ibyo bihumbi 10 kwa Mariette. Ubwo yamaze kumbwira ko yagiye mpita negera imbere gato ubundi Mariette ndamuhamagara. Mu gihe ngiye kumubaza niba amafaranga yayabonye ambwira ko rwose ari kunshimira cyane kuko ngo atambeshye yumvaga nabifashe nk'urwenya, byatumye akomeza guhangayika yibaza aho arayakura, none birangiye nyamuhaye koko. Mariette yamaze kumbwira gutyo mubwira ko nge ntajya ntanga amasezerano nk'uko yabimbwiye, sinyasohoze igihe nta mpamvu yagaragaye, bityo yere kubigira birebire. Akomeza ambwira ko azanyishyura bidatinze kandi ndakoze cyane. Namubwiye ko ngiye mu kazi bisanzwe ubwo turaza kuvugana wenda ngasoje. Ambwira ko nta kibazo kandi ngira akazi keza. Ubwo nakoze akazi kanjye bisanzwe. Saa sita njya muri restaurant mfata amafunguro. Mu gihe ngiye kuri kontwari kwishyura numva telefone yanjye irasonye. Mu kuyifata mbona ni message, ntungurwa no kubona ari message y'amafaranga. Mu gihe ngiye kwibaza aho ayo mafaranga aturutse mbona Mariette ahise ampamagara. Ibya message ndabyirengagiza ahubwo ndamufata.
ntangira mubaza amakuru, ambwira ko amakuru ari meza cyane, ambwira ko ampamagaye ari tombora ku buryo atatekerezaga ko nshobora kumufata. Namubajije impamvu atekereje gutyo, ambwira ko yari ari gutekereza ko mpuze cyane kubera akazi. Yamaze kumbwira gutyo nisanga namubwiye ko ndi muri resitora maze gufata amafunguro. Mariette ahita ambaza ibyo maze kurya byose, murondorera mpereye ku ruhande, ambwira ko ndiye neza ndamushimira. Namaze kumushimira mbaza niba mbonye message y'amafaranga. Mu gutungurwa kwinshi cyane mubaza niba ari we mbonye unyoherereje 5, ambwira ko ari we kuko amafaranga yashakaga nkuko yabimbwiye ni 10,000. None nkimara kuyamwoherereza yagiye kubona umuntu wari umufitiye 5,000 arayamuhaye. Yanga gukomeza kuyagomana kandi azi ko ashobora kuyakoresha bikazamugora kuyabonera icyarimwe. Mariette yamaze kumbwira gutyo mubwira ko rwose nshimishijwe n'uburyo azi kubara imibare, uretse ko bitari ngombwa ko yansubiza igitaraganya cyane ko njye namaze gukemura utubazo twibanze muri uko kwezi, ku buryo nubambwiye ko n'abanyamusubije ayakoreshe azansubize yabonye nta kibazo. Namaze kumubwira gutya ambwira ko bitari ngombwa kandi nakoze cyane, nibisigaye ntago bizatinda kuboneka azanyishyura. Mubaza impamvu ari kumbwira gutyo nkaho ari gutekereza ko mfite impungenge zo kutazanyishyura. Mariette ambwira ko buri umubano waba ufitanye n'umuntu wari we wose, iyo hagezemo amafaranga ugomba kwitonda kuko bishobora kubatandukanya, kandi ubuze uwo muntu biba ari bibi cyane kandi uba umukeneye. Mariette yamaze kumbwira gutyo mubaza ayo magambo yose impamvu arimo kuyavuga. Mubaza niba hari impamvu nyamukuru atekereza gutyo, n'uburyo ntekereza ku buryo yumva amafaranga yadutandukanye. Ansubiza ko rwose mu munsi umwe tumaze tumenyanye atigeze abona umusore umeze nkanjye, kuko abandi basore iyo mumenyanye niyo mwaba mumaranye ukwezi cyangwa umwaka ukamwitabaza akubwira ko ibyo ukeneye wajya kubifata iwe mu rugo. Mariette yamaze kumbwira gutyo mubaza ikibazo gihari kujya gufata ibyo ukeneye mu rugo rwaho biri. Ambaza niba ntari kumva uko biba biri kugenda, mubwira ko ndi mu mwijima w'icuraburindi ahubwo ambwira ko nk'umusore cyangwa umugabo iyo umubwiye ngo agufashe ahita akubwira ngo umusanga aho ari, ariko agamije ko nugerayo murabanza mukaryamana mugahuza imbunda na paradizo nk'ikiguzi cy'ibyo agiye kugukorera, ubundi bikarangira kwangirije muri ubwo buryo. Mariette yamaze kumbwira gutyo mubaza niba ibyo bintu bibaho muri ubu buzima, ambaza niba ari ubwa mbere nabyumva, mubwira ko rwose kuva nava mu nda ya mama nkaba imfubyi ari ubwa mbere nakumva ibyo bintu, ariko biramutse ari uko bimeze abagabo baba ari inyamaswa, kandi twari tuzi ko ubuhemu bwose bukorwa n'igitsina gore. Mariette namaze kumubwira gutyo arahigima, mubaza impamvu ahigimye, ambwira ko n'uhigimye aba avuze. Mariette yamaze kumbwira gutyo musaba kumbwira ibyo avuze. Mu gutekereza neza nibaza niba byaba byaramubayeho nawe, mpita mbimubaza nuko ngiye kumva numva agize ikiniga, ahubwo atangira gusepfura byo kurira. Mu kwibaza icyo abaye mpita mpamya ntashidikanya ko byamubayeho. Mariette namaze kubimubaza kumva bimeze gutyo mpita musaba akanya gato ngo nsohoke muri resitora tuvugane dutuje. Arabinyemerera ubundi ndamukupa mpita nkora mu mufuka nkuramo amafaranga vuba. Nsohoka hanze aho nasize moto yanjye mu kuyigeraho mpita nyatsa. Mva aho ngaho ngenda ngana ahantu hitaruye ku buryo ndavuga ntawe unyumva. Namaze kugeraho numva hari umutuzo ndaparika, nuko moto nyicaraho nyifashe mu mahembe, ubundi mfata telefone mpamagara Mariette. Mu kunyitaba numva noneho afite umutuzo ndishima cyane, mpita mbwira nti nukuri kunyitaba numva utuje biranshimishije. Nuko mu kanya ubwo warurize numvise mbabaye cyane ku buryo numvaga nabandi hafi yawe ngo nguhoze. Mariette ahita bati byihorere sha Peter, ubuzima ntago buba bworoshye, hari igihe umuntu atekereza ubuzima yabayemo n'ibibazo yahuye nabyo bikamurenga, ubundi agasanga ubutaka nabwo bugomba kunywa amarira ye. Ndamusubiza nti sha no kwihangana ni kwisi twayisanze, ariko se niba atari ibanga byakugendekeye gute ko ndi kumva ngo uhangayikiye? Mariette ahita bati sha nyine ubu se ni ngombwa kubikubwira kuko ntekereza ko wahita unyanga. Ndamusubiza nti oya humura nta mpamvu nakwanga, erega uko byagenda kose nge ntago nakwanga kumva ibyo umuntu ambwira kandi ntandukanye n'abandi, nge nyisanzuraho ntugire ikibazo na kimwe kandi ndakumva. Mariette ahita bati sha nyine ni umugabo w'umukire,
urabizi muri ubu buzima bwacu cyane cyane nkatwe b'abakobwa biba bitugoye, noneho uburyo twigirira intege nkeya byo urabyumva aba ari ikibazo. Hari igihe ibiraka bibura, noneho nka gutya nakubwiye ko mfite ikibazo nkakwiyambaza. Niko byagenze, ni umugabo w'umukire twari tumaze igihe tumenyanye, kuko nasukiye umugore w'imisatsi. Nuko kuko ari we bari bazanye umugabo aza kunyaka nimero, ambwira ko azajya ampamagara umugore we njye kumusukira mu rugo. Nanjye ntago nari kuzimwima kandi ari umukiriya. Namaze kuzimuha aragenda, noneho uwo munsi mu masaha ya nijoro nibwo nagiye kubona mbona nimero ntaziranyandikiye. Ambaza amakuru mubwira ko ari meza, mubaza uwo ari we kuko ntamumenye, ambwira ko ari wa mugabo wazanye n'umugore we kuri salo. Mpita mubwira ko mumenya, ambwira ko nakoreye umugore we neza, bityo nta handi azajya ajya. Akomeza ambwira ko yari ari kureba mu manimero ye akabonamo iyanjye, ubundi akavuga ngo reka nsuhuze. Namubwiye ko nta kibazo, igihe cyose azanshakira nzaba mpari. Nuko nkomeza mubwira ko n'abandi bantu umugore we azajya abona bakeneye gusukwa azajya amubwira ambwire kuko nzajya nza byihuse. Umugabo yambwiye ko nta kibazo ikiraka azakindangira aho akibonye hose. Nuko musezeraho, ubundi nkomeza ubuzima busanzwe. Hashize icyumweru nibwo umugabo yampamagaye kuko nari narabitse nimero ye, mpita amenya ko ari we. Ambwira mbaza niba ndi mu kazi, musubiza ko akazi ngahoramo niyo naba ntari kuri salo. Ambwira ko ashaka kundangira iwe mu rugo nkajyayo akandangira ikiraka, kandi kiraba kirimo amadenari menshi. Umugabo yamaze kumbwira gutyo, mubwira ko ako kanya ngiye gushaka umuntu nguriza amatike mpamusange, bityo ambwira aho ariho ubundi njyeyo. Umugabo ambwira ko ntakwirirwa nigora kuko ubundi ndi umukobwa mwiza, ntago binkwiriye ko mfata amadeni, ahubwo mfate moto mbwire motari aho angeza ubundi aramwishyura. Namaze kumva bimeze gutyo numva ibyo nta kibazo na gito kirimo, kuko nari ngiye mu kazi nta mpamvu yo kuguriza amafaranga, kandi uwo mugabo arayakura ku mafaranga ndaba nakoreye. Mpita mubwira ko mu masaha 2 ndaba mpageze. Nta byinshi nari mfite byo kwitegura, kuko n'ubundi nari namaze kwitegurira uwo munsi. Mpita ntega moto ngeze aho umugabo atuye, mu kumuhamagara mubwira ko ngeze ku gipangu aza kwishyura. Ubundi twinjira mu gipangu aragifunga. Mu kwinjira mu nzu nziza cyane bigaragara ko ari y'abana we n'umuryango we, tugeze muri salo nabwo arafunga. Nicara mu ntebe zo muri salo, ubundi ahita ajya kunzanira icyayi. Umugabo yamaze kunzanira icyayi n'umugati turasangira. Mubaza abandi aho bajya, ambwira ko bakiryamye, we akaba abyutse kare kugira ngo ajye no gukora. Namaze kubyumva sinagira icyo musubiza. Nuko turangije kunywa, umugabo mubaza ahantu ndakorera ikiraka. Ako kanya ahita ambwira ko ibyo naba mbyitondesheje kuko ndi umukobwa mwiza, tubanze tuganire. Nese mubwira ko niba icyo kiraka kitarancika nta kibazo tuganire, dore ko ari we muntu urakindangira. Ariko mpita mubaza igihe aragira mu kazi kanatumye abyuka kare. Umugabo mu kunyegera atangira kunkora mu mutwe, ambaza ibyo bisuko mfitemo amafaranga bigura. Ndabimubwira, ambwira ko uwo muntu ashaka ko mbyishyiraho, ubanza ari nk'ibyo ndamushyiraho. Namubwiye icyo birasaba, nza kwisanga yamanuye ukuboko kwe akugeza mu mugongo aho imisatsi yanjye yari igeze. Nuko atangira kuhakorakora, ngiye kumva numva mbajije impamvu umubiri wanjye ushyushye. Mubaza niba ariko ari kubyumva, ambwira ko rwose ariko ari kubyumva, bityo reka yumve n'ahandi. Umugabo binagaragara ko akuze, nagiye kubona mbona azamuye agashati kanjye, maze ahita akora ku nda yanjye hafi n'umukondo. Mu kugira ubwoba nikanga mubaza ibyo ari gukora, ahita ambaza ikibazo mfite n'uburyo nikanze wagira ngo arandiye. Ibyo bivuga akora ku isutiye yanjye hagati y'amabere ngo ari kumva ko hakonje, ariko ngerageje gukuramo ukuboko kwe afatisha yombi, ubundi yongera imbaraga biranga kuhamuvana. Ako kanya namubwiye ko ngiye gusakuza bari mu nzu babyuke. Ambwira ko yari yambeshye nta bantu bahari. Mu kubyumva ubwoba burantaha, ubundi mubaza niba nta kiraka gihari nitahire. Ambwira ko amafaranga yishyuye umumotari wanzanye ngomba kuyamwishyura. Mubwira ko ntigeze nanga kuyamwishyura, bityo avuge tujye mu kiraka ubundi nyakureho nyamusubize. Umugabo yambwiye ko ibyo biraza nyuma ndetse nere kugira ikibazo, ahubwo tubanze tuganira iby'abakuru. Nuko mubaza ibyo ashaka kumbwira, ariko mbirangiza yamaze kunyicara hejuru. Noneho ndusha n'ibiro ku buryo yatangiye kuzengurutsa ibiganza by'umubiri wanjye wose, ngasanga yanabyinjije mu ijipo yanjye yari ngufi ku buryo byamworoheye. Mpita mubwira ko ngiye gusakuza,
ambwira ko niyo nasakuza akajana bitakunda kuko nta muntu uramwumva, ahubwo agashati kanjye ahita agatatamura mbona akajugunye hakurya, isutiya nayo arayica nisanga mwambariye ubusa ntabishaka, ubundi ahita ngaramisha mu ntebe, mbese nyine nawe urabyumva, nta yandi mahitamo nari mfite, noneho uburyo yandushaga ingufu byarangiye nyine azikoresheje nyine amfata ku ngufu. Ubwo nyine yamaze gukora ibyo akora ahita yicara mu ntebe, njye icyo numvaga ni uburibwe gusa impande n'impande haba ku mubiri n'imbere, nuko arangije ajya mu cyumba nzanira indi myenda niba ari iy'umugore we cyangwa umwana we ntumbaze kuko yari inkwiriye, ahita nkubita ibifaranga byinshi cyane bitagira umubare kuko nabonye arimo kubipfunyika mu gikapu cyanjye, ubundi ambwira ko navaho nkagenda kuko ikiraka kirarangiye. Namubwiye ko ngiye guhamagara polisi baze bamufunge, ahita ambaza niba hagera ikimenyetso ndatanga, cyane ko ntari umwana uri munsi y'imyaka y'ubukure, ahubwo ndaza gusanga ndi kwirega kuko we nakoresha amafaranga, arahita ndega ibyaha byo kumwishingaho ubundi bampane. Umugabo yamaze kumbwira gutyo numva aramfite impande zose, mfashe igikapu cyanjye numva amafaranga ye nayamusubiza, ariko nibutse ubukene mfite n'ubuzima mbayemo numva ntayasiga mpfa kuyatwara. Mu kugera mu rugo mbwira abakobwa bagenzi banjye byambayeho, bambwira ko natekereje neza kuko iyo nza mu byo kuvuga ibyambayeho byari kuba bibi cyane, byari kurangira n'ayo mafaranga nyuye nyasizeyo. Kuva uwo munsi nibwo nanze igitsina gabo bose, noneho na nyuma bo tumenyanye ukumva bari kumbwira ngo njye kubasura bampa amafaranga, nkabyanga kuko nabaga nzi ko ariko bizagenda, ndetse hari n'abana tuziranye babayeho gutyo ku buryo abazikora ajya ku muhungu bakaryamana ubundi akabona kumuha amafaranga, mbese bikaba ntaho bitandukaniye n'uburaya. Mariette yamaze kumbwira gutyo numva muri njyewe mfite umujinya mwinshi cyane, nibaza niba kuko ibyo byaba byarakozwe n'umugabo, kuko nari mbizi ko muri kamere y'abagabo amakosa bakora ari ukwiba, kwambura iby'abandi ndetse n'ibindi, ariko hatarimo kuba bafata abakobwa bakaryamana nta burenganzira bafite cyangwa se batabyumvikanye. Numva ndakariye uwo mugabo cyane ku buryo numvaga nanamufashe tutakiranuka, nuko ndabyirengagiza maze Mariette mpita mubwira nti ihangane, ni ukuri wanyuze muri byinshi bikomeye kandi byakwangirije ku buryo uwo mugabo yatwambitse isura mbi nk'igitsina gabo cyose, noneho hakwiyongeraho ubuzima wiberagaho biragukomeretsa bikomeye cyane, ariko nta kindi wakora kuko byarangiye uretse kwihangana ndetse ukanabyima ibitekerezo, habwo ugatangira kwitekerereza ibizaza kuko ari byo by'ingenzi. Ikintu nakubwira nuko ndi kumva mbabaye cyane kuko ntago nari nzi ko ibyo bintu byabaho mu buzima, ariko byose ikintu nakubwira nuko kuva uyu munsi igihe wagize ikibazo wazajya unyitabaza nubwo wenda nanjye mbifite, ariko ntuzahangayikishwe no kunsaba ubufasha, kimwe nuko nanjye ntazabura ikintu wamfasha kandi ndabigusezeranije nzakuba hafi. Mariette yahise avuga ati Peterson urakoze cyane, ni ukuri ndi kumva nishimye, nubwo nongeye kwibuka ibyambayeho mu mwaka ushize, ariko byibura ndumva nduhutse kuko mfite umuntu mbibwiye, kandi ngushimiye ko unyumvise ukaba utancitseho, kuko narindi gutekereza ko wenda uramfata nk'indaya cyangwa se babakobwa bigurisha ku bagabo kugira ngo babahe ibyo bakeneye. Ndamusubiza nti ariko nawe reka kwirenganya, none se urumva nagufata muri ubwo buryo gute kandi wumva ari ibintu byakubayeho utabiteguye? Ikirenze n'ibyo ntago na nyuma yaho wigeze wifuza kubaho gutyo. Rero humura, njye ndi umugabo nyamugabo, ntago ibintu bidafututse njya mbiha umwanya mu buzima bwanjye. Mariette ahita avuga ati cyakora ntakubeshya unkoze ku mutima pe, kuko utumye nifuza umuntu nkawe hafi yanjye, kuko uburyo ndemye agatima nkumva ngaruye ubuyanja kubwo kuba narishinjaga icyaha, numva ko nabigizemo uruhare, ariko wowe utumye umutima wanjye uruhuka. Ndamusubiza nti nkuko mbikubwiye wowe humura kandi ntukanyifuze kandi ndi hano mpari, ntago nzakwirengagiza, humura kandi ukomere, icyangombwa nuko uri muzima. Ahubwo si uwo mugabo ko bigaragara ko ari umushurashuzi, buriya ntago yigeze kwanduza ibirwara. Mariette yahise ansubiza ati urabyumva, nanjye nicyo kintu natekereje mbere y'ibindi byose. Nza kujya kwa muganga mubwira ibyambayeho byose, ambwira ko agiye kunsuzuma, ansuzumye ambwira ko nta kibazo mfite, ariko ansaba ko nazasubirayo nyuma y'amezi kuko nibwo ibimenyetso simusiga bikunda kugaragara. Ayo mezi yose mbaho mfite ubwoba ko nzasubirayo ngasanga ndabifite,
rimwe na rimwe bagenzi banjye bakanangira inama yo kutajya kwa muganga, ariko nanjye nkumva nibyo, kuko aho kubana n'indwara ubizi wabana nayo utabizi ariko bikakurinda kwiheba. Gusa natekereza ko nshobora gupfa ntabizi, mpitamo kujya kwa muganga y'amezi yose arangiye. Umuganga agiye kumpa ibisubizo ambwira ko nta kibazo mfite kandi nzirinda abagabo b'iki gihe ntago ari beza. Ari nayo mpamvu nakomeje kubirinda kugeza uyu munsi, ubwo nakubwiraga ibyanjye nk'umuntu uhangayitse, nibwira ko nawe waba umeze nkaba, ahubwo ngatungurwa no gusanga wowe nta n'ikintu biziho. Mariette nahise musubiza nti sha cyakora ntakubeshye nanjye ndatunguwe pe, ariko nta kabuza kuko nkuko nabikubwiye ejo turi kumwe, ubuzima bwanjye nabo maze ndi gushaka uko nabaho njye na mushiki wanjye. Rero urumva ko ntari kubona umwanya wo kujya muri ibyo, bivuze ko ibyo bikorwa n'abantu bamaze kugera iyo bajya. Gusa nanone ntago wakumva ukuntu nishimye nyuma yo kumenya ko basanze uri muzima nta birwara yakwanduje. Mariette ahita mbaza ati ubuse bigushimishije gute? Ndamusubiza nti umvara, urumva se byabura kunshimisha gute? Gusa nukuri ntawe bitashimisha kuko uburyo uri umukobwa mwiza, uramutse ufite ikibazo nk'icyo waba warahatikiriye. Rero urumva ko nyine abasore nkatwe tuba dukeneye kukugeraho nta kibazo ufite nyine, mbese dufite icyizere. Mariette ahita avata ariko nawe ushobora kubutera urwenya, ubwo se ushatse kuvuga iki ngo kungeraho? Ndamusubiza nti nyine mbese wo ntago uri kubyumva, gusa nyine urakoze kunganiriza amateka yawe n'ukuri. Rero komeza wihangane, reka mbe nkuretse nkomeza akazi dore ndaruhutse, ubwo turasubira ku mugoroba. Mariette ahita avata sha Peterson nawe urakoze kunyumva kandi turasubira. Namaze kuvugana na Mariette nkupa telefone, nisanga ndi gutekereza ku buzima yabayemo, nkumva ndababaye cyane. Nuko muri ibyo bitekerezo nabikuwemo no kumva telefone yanjye yongeye gusona, mu kureba umpamagaye nshigukira hejuru nsanga ni mugenzi wanjye dukora bimwe, ariko mbaza aho ngejeje mu gace ndi gukoreramo kugira ngo tujye gutanga raporo ku bayobozi bakuru, dore ko n'amasaha yari yagiye. Mpita mubwira ko ubundi gukora habura gake ngo nkarangize, bityo tuze guhurira kuri office. Namaze kuvugana nawe nkupa telefone, ubundi natsa moto nkomeza urugendo, kugeza ubwo bwaje kwira ibyo nagombaga gukora byose nabirangije, ngahita njya gutanga raporo. Navuye mu kazi njya mu rugo, maze guparika moto mu nzu nkuramo imyenda, ubundi ntangira kwitegurira ibyo kurya nk'uko bisanzwe. Bimaze gushya ndarya, ubundi mpamagara Mariette, tuvugana akanya katari gato kugeza ubwo twasoje kuvugana, ngatangira kwibaza ibibazo byinshi cyane, nibaza nti nagira ngo mbamenyeshe ko dufite indi nkuru yitwa Icyobo cy'Ubugwaneza twatangiye kubagezaho. Iyo nkuru urayisanga kuri channel yitwa Imirasire TV 2, akaba ariho yose izatambuka. Nanagusaba kugiriye umuhate twayishyizeho kugira ngo iboneke, wadufasha rwose ukajya kuyumva kuko uretse n'ibyo ni nziza. Linki iri hano hasi muri description, cyangwa se iki gice nikirangira urahita ubona Icyobo cy'Ubugwaneza, ukandeho uyumve, ntiwibagirwe no gukanda kuri subscribe kugira ngo iyo nkuru uzayikurikirane yose, ndetse n'izindi zizahanyura n'ubundi ninjye uzabuzihanyuza. Murakoze, murakarama.